umunyamakuru mpande na keza tewuje nagejejwe mu rukiko ibyaha yaregwaga bihindurijwe inyito aho yavuze ko ikirego yahimbiwe kiri gusebya isura y'igihugu Naho kazungu denisi ushinjwa kwica abantu cumi na bane agiye gusubira mu rukiko hanze y'u rwanda mu gihe imirwano hagati ya emuventi rwa na efardese yongeye kubura ibeni amakamyo ya pamu yari atwayeho imfashanyo zigenewe impunzi yatwitswe naho ku ruyu wa kabiri abanyepalestine barenga magana arindwi bagwe mu bitero by'indege bya israel uwo umubare munini w'abantu bapfuye ku munsi kuva iyi ntambara yatangira kurikira amakuru uyu munsi na Liliane niradukondo kuri uyu wa kabiri bunyamakuru mande iracye za teowijeni ikinyamakuru ukwezi gifite umuyoboro wa utubi ukwezi tv yagejejwe mu rukiko rw'ibanze rwa kicukiro aburana ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo ku byaha byo gukangisha no gusebanya ku itariki cumi n'imwe z'ukwezi kukwakira mu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu nibwo urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyari b rwataye muri yombi mande iracye za hakekwaho ibyaha bya ruswa byari byatangajwe ko yafatiwe mu cyuho yakira kira ruswa y'amafaranga ibihumbi magana atanu kuri uyu munsi rero umanira akiza tewujene yagejejwe imbere y'urukiko ubushinjacyaha bumuriga icyaha cyo gukangisha gusebanya uvuga ko iki cyaha yagikoreyeho witwa nzizira imabure yagiye akangisha ko hazamukoraho inkuru zimusebya mu bihe bitandukanye ubushinjacyaha uvuga ko muri mutara mu mwaka wa bibiri na makumyabiri na gatatu umanira akizi yakoze inkuru isebya nzizira imabure ifite umutwe ugira uti nzizera uzweho guhemukira rubanda icyagamije no gusebya umurimo w'imana iyi nkuru ngo nzizera yishyuye amafaranga y'u rwanda ibihumbi ijana kugira ngo irakiza yikureho muri kanama wumwaka w'mbibiri na gatatu kandi ngo mpanirakiza yongeye koherereza nzizera imabre kiganiro kigamije kumutera ubwoba gifite umutwe ugira uti operation mafia uko nzizira yemeye gukorana n'interahamwe ngo azagororerwe isambu ibi ngo yabishingiraga ku rubanza rwari ruherutse kuba rw'uwitwa nkunda banyanga ejene wari warambuwe isambu ndetse akurikira ngo ibyaha bya jenoside yakora abatutsi mu mwaka w'igihumbi maganacyenda mirongo cyenda na kane ubushinjacyaha bwavuze ko icyo gihe nzizira yatanze ibihumbi magana biri yamafaranga y'u rwanda ngo iyo nkuru atayitambutsa kuko yari yamuhaye ikiganiro ariko kitarashyirwa ku rubuga rwa youtube bukomeza buvuga ko nzizera yabonye imana irakiza tewojene akomeje kumutera ubwoba ahitamo kumusaba ko bagirana amasezerano n'imikoranire agamije guhagarika iryo terabwoba no kumubuza gukomeza kumukora inkuru zimusebya aya masezerano yagombaga gutangira kubahirizwa ku itariki ya mbere mutarama umwaka utaha waibiri makumyabiri na kane ariko mu kwakira uyu mwaka mana irakiza yasabye nzizera ko bamuha miliyoni ebyiri y'amafaranga y'u rwanda ngo ibyo kubasebya bihagarare nzizera ngo yamusubije ko ayo mafaranga atayabona ariko ko yamuhaye ibihumbi magana atanu y'amafaranga y'u rwanda bahana umunsi wo kuyamuha hari nabwo mpamira cyiza yahise atabwa muri yombi amaze kuyakira mpamira yemera ko ayo mafaranga yafatanywe ariko ko batamufatiye mu cyuho yakira ruswa ahubwo kuba arbamaze gusinyana amasezerano n'imikoranire na nzizera ubushinjircyaha buvuga ko hari impamvu zikomeye zituma amanirakizatebuje n'akekwah'icyaha zirimo inyandiko igaragaza ko yafatanywa amafaranga mu magana atanu y'amafaranga y'u rwanda amasezerano yagiranye na nzizera hamwe buza gukomeza gukora ibikorwa byo kumusebya butumwa mana irakize yagiye yoherereza nzizera n'imvugo z'abatangabuhamya ubushinjacyaha bukaba bwasabye ko yakomeza gukurikiranwa afunzwe kubera ko hari impamvu zikomeye zituma akekwaho icyaha kandi ko iperereza rigikomeje bityo hashobora kuribangamira mani irakize ateujene yemera ko yafatiwe mu biro bya nzizera ariko ko ngo ataraje kwakaruswa ahubwo ko hari amafaranga bari bemeranyije mu masezerano y'imikoranire bari bafitanye yasobanuye ko muri ayo masezerano y'imikoranire bari bagiranye yaragamije kwamamaza ibikorwa bya sosiyete y'ubwubatsi yitwa amarebe invesitimenti y'umudugudu bari bagiye kubaka mpande irakiza kandi havuga ko ubushinjacyaha bwirengagije ibimenyetso bimushinjura bufite bikubiye mu biganiro yagiragirana na nzizera mu bihe bitandukanye yanavuze ko atigeze agambirira gukangisha nzizera kumukoraho inkuru ahubwo ko umuntu wese ufite amakosa amakuru y'ikintu kibi undi yakoze iyo abikoze inkuru atabagamije kumusebya ahamya ko mu biganiro bagiye bagirana yagiye abwira nzizera imabure ko igihe cyose yagira icyo ashaka kuvuga ku nkuru zimuvugwaho azajya amuha umwanya maniirakiza yagaragaje ko n'ubwo cyabo buvuga ko amasezerano yari gutangira kubahirizwa muri mutarama mu mwaka utawa makumyabiri na kane ariko harimo ingingo ivuga ko bashoboraga no kuyatangira mbere yaho bivuga ko igihe yakiraga ayo mafaranga ibihumbi magana atanu amasezerano yari yamaze gutangira kubahirizwa uyu munyamakuru yasabye urukiko guca urubanza rw'intabera ubutabera bukazatangwa mu nyungu za rubanda yavuze ko amaze kugerwaho n'abavoka barindwi boherejwe n'imiryango mpuzamahanga irengera uburenganzira bwa muntu bamwereka ko ari kurenganywa na leta bashaka kumwunganira mu mategeko bityo ko ikirego yahimbiwe kiri gusebya isura y'igihugu yavuze ko ibyoyakurikiranyweho ari ibihimbano bidafite ishingiro metere ibambeje jean paul umwunganira yavuze ko inzego z'ubutabera zidakwiye kugwa mu mutego w'umuntu ufite umugambi we wihariye ushaka guhemukira umukiriya we yagaragaje ko gukorana amasezerano hagati y'amanyirikizana nzizera hatabayeho kumukangisha kumusebya yagaragaje ko bidasobanutse kuba u rwanda rudahana icyaha cyo gusebanya nyamara gukangisha gusebanya byo bikagirwa icyaha n'ubwo umukiriya we ntabyo yakoze yavuze ko nta gusebanya kugeze kubaho ahubwo ko nzizera yashatse gukangisha amani na keza ko yamufungisha kubera amakuru atandukanye yaramufiteho metri bambe yavuze ko nta byagezweho bihagije byatuma amande na keza tewijene akekwaho icyaha bityo ko yakurikiranwa adafunzwe byaba ngombwa urukiko rugategeka ibyo agomba kubahiriza yasabye kandi gusuzuma niba bishoboka ko manirakiza yatanga ingwate agakurikiranwa dafunzwe umunyamakuru manirakiza tejene yemera gutanga ingwate y'umutungo we utimukanwa ugizwe n'ubutaka n'inzu ibwubatsemo uwo mutungo ukaba uherereye mu ntara y'amajyepfo mu karere ka kamonyi mu murenge wa runda ukaba ufite agaciro karenga miliyoni mirongo itanu n'eshatu y'amafaranga y'u rwanda metri murisa alice nawe humwunganira mu mategeko yavuze ko ikibazo uwo yunganira afitanye na nzizera impabure gishingiye ku masezerano yavuze ko ubuhamya bw'abatangabuhamya butashingirwaho ngo bufatwe nk'impamvu ikomeye ituma amanira kidatewujene akekwaho icyaha kuko bavuga ibyo batahagazeho ubushinjacyaha bwagaragaje ko amanira kidatewujene adakurikiranyweho icyaha kubera ko ari umunyamakuru ahubwo akurikiranywe nk'undi muturage wese wakoze icyaha giteganywa n'itegeko bwagaragaje ko nubwo hahinduwe inyito y'icyaha ariko ibikorwa bigize icyaha yafatiwe ari byo akurikiranyweho kugeza n'uyu munsi yavuze ko umugenzacyaha ashobora gukurikirana umuntu icyaha agahindura inyito y'ibyaha bihujwe n'ibikorwa n'amategeko nyuma y'impaka ndende umucamanza yapfundikiye iburanisha avuga ko icyemezo cy'urubanza kizasomwa ku munsi w'ejo kuwa gatatu ku itariki makumyabiri n'eshanu ukwakira muri uyu mwaka isaha ya saa cyenda z'umugoroba kazungu denisi ukurikiranyweho ibyaha byo kwica abantu cumi na bane urw'agashinyaguru agiye gusubira mu rukiko mu kuburana ku ifungwa n'ifungurwa ry'agateganyo kazungu kuri ubu afungiye muri gereza ya mageragere aho urukiko rw'ibanze rwa kicukiro rwategetse ko afungwa iminsi mirongo itatu y'agateganyo ku itariki makumyabiri n'imwe nzeri uyu mwaka mu gihe buri minsi ibiri ngo ukwezi gushire ubushinjacyaha amaze gutanga ikirego mu rukiko rw'ibanze rwa kicukiro usaba ko kazungu denisi yakongererwa iminsi mirongo itatu yo gufungwa by'agateganyo ubwo hafatwaga icyemezo cyo gufunga kazungu denisi by'agateganyo umucamanza yavuze ko urukiko rwafashe uyu mwanzuro nyuma yo gusanga hari impamvu zikomeye zituma kazungu akekwaho ibyaha icumi birimo kwica umuntu biturutse ku bushake kandi na akaba abyemerera indi mpamvu rwashingiyeho ngo ni ubwo kazungu yaburanaga ku cyemezo cy'ifunga n'ifungurwa ry'agateganyo atigeze agaragaza ukwicuza kuri ibyo byaha by'ubwicanyi yemerera ibyaha icumi kazungu akurikiranyweho birimo ubwicanyi buturutse ku bushake yicarubozo gukoresha undi mwana mpuzabitsina ku gahato wishe umurambo w'undi muntu gukoresha ibikangisho n'itwarwa n'ifungiranwa ry'umuntu akurikiranyweho kandi ubushura bukoresheje ikiboko icya konona inyubako utari nyirayo inyandiko mpimbano ndetse no kugera mu buryo butemewe ku makuru abitswe muri mudasobwa ni iperereza ry'ibanze bigaragazwa ko mu cyobo kazungu yaje kunyagamo imirambere y'abomaze kwica hakubiyemo imibiri ye abantu cumi na babiri ku rundi ruhande ariko ubwo kazungu yabazwaga ku cyaha cy'ubwicanyi yiyemereye ko yishe abantu cumi na bane barimo ab'igitsina gore cumi na batatu n'undi muhungu umwe aho yemeye ko babiri muri bo yanabatetse mu isafuriya ubwo yari imbere y'urukiko kandi kazungu denisi yavuze ko abo bakobwa yabishe kubera ko ngo nawe bamwanduje virusi itera sida gusa urwego rw'igihugu rw'ubugiza cya haribu rwaje kunyomoza aya makuru ruvuga ko rwapimye kazungu bagasanga ari muzima nta sida arwaye mu masaha ya saa tanu kuri uyu wa kabiri mu magorofa y'inyubako ibarizwamo icyicaro cya eko banki mu mujyi wa kigali mu karere ka nyarugenge yafashwe n'inkongi irashya ahahiye ni hejuru kuri etaje eshatu nyuma ku gice kirebana n'inyubako za makuza pisi pulaza umwotsi mwinshi wagaragaraga hanze ariko inyuma nta muriro ugaragara polisi yahise ihagera itanga ibikorwa byo kuzimya iyo nkongi ari nako ifatanya n'abakozi gukuramo ibintu bimwe na bimwe kugeza ubu ntabwo waramenyekana ikintu cyateye iyi nkongi ngusa amagorofa atatu yo hejuru yafashwe n'inkongi yakoreragamo abantu bakodesha iyi nkongi nyuma y'aho ibaye ecobank yahise yagarika ibikorwa byayo abakiriya basabwa kugana andi mashami polisi ishami rishinzwe kuzimya inkongi itangira kuzimya ihere mu igorofa rya cyenda n'indyojyanyuma ry'iyi nyubako kuko ari ryo ryatangiriyemo iyo nkongi y'umuriro abari muri iki gice cy'inyubako bakaba batangaje ko babonye umwotsi uva muri parafo batangira guhunga ari nako bahungisha ibintu bike bashoboye kurokora hanze rwanda minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa repubulika ya demokarasi ya kongo christophe rutundura yemeje byoroye ko gisirikare cya repubulika ya demokarasi ya kongo efrdc kiri kurwanya umutwe witwaje intwaro wa mventura mu ntara ya Kivu y'amajyaruguru rutundura muri nzeru uyu mwaka ahubwo ari i York muri leta zunze ubumwe za Amerika yayishyuye umugambi wa Frdc wo gutangira kurasa kuri mventura mu gihe itava mu bice imaze igihe igenzura icyo gihe yavuze ko guhera kuri uyu munsi Bagiye gukora ibishoboka byose ubuyobozi bwa leta repubulika ya demokarasi ya kongo bugasubirana ibice byafashwe n’inyeshyamba za emu ventura kuko ngo zanze kuhava mu mahoro nyuma y'agahenge kari kamazi igihe kirekire m ventro yatangiye kugabwaho ibitero ku itariki ya mbere ukwakira itangaza ko iri guterwa n'ihuriro ry'ingabo zirimo frdc wazarendo fdrr n'abacancuru ariko leta ya repubulika demokarasi ya kongo ihakana uruhare rwayo ahubwo isobanura ko urubyiruko rukunda igihugu rwa wazarendo ari rwo rubikora rugamije kubohoza ubutaka bw'igihugu gusa mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye ku munsi wejo christophe rutundura yavuze ko leta iri kurwana na n'ubuventura kugira ngo ibuhuze ubutaka bambuwe abaturage bari barahunze batahe itegura amatora ministiri w'ubanyi n'amahanga wa, wa repubulika demokrasi ya, kwezi, ya kongo atangaje ibi nyuma y'aho mu nama minisitiri yateranye ku itariki makumyabiri zoku kwezi President Félix Tshisekedi yategetse ko abaturage babe barahunze basuizwa mu bice M23 yavuyemo kugira ngo bitegura amatora mu kuboza muri uyu mwaka kandi inzego zibishinzwe zikwarindira umutekano kugeza kuri uyu mirwano ikomeje gufata intera umutwe wa m 23 kuri uyu munsi watangaje ko ingabo za ya Demokarasi ya kongo frdc zagabye igitero mu gace katongo zishaka gukomeza kwigarurira igice kinini ariko ngo batsinzwe ndetse ngo bahasize intwaro nyinshi umuyobozi mukuru wa mvetri betra bisimwa kuri uyu wa kabiri yatangaje ko kurasana gukomeye muri teritwari ya rucuru kwabayeho ingabo za frdc zishaka kwigarurira agace ka tongo bisimwa <coughs> yavuze ko nkuko babigenje muri kicanga ingabo zabo ziri gufasha imiryango itariya leta kwimuka mu bice by'intambara hamwe n'abasirikare ba frdc aha ni mu mitwe itwaje intwaro bakomerekeye ku rugamba kugira ngo bagere ku ivuriro bahabwe ubuvuzi bukwiye kuri uyu munsi kandi buri teritori ya nyiragongo mu gace ka kibumba imirwa yakomeje aho uruhande rwa eferi de seli rwateye emu kuva ku wa gatandatu w'icyumweru gishize emu yongeye kwigarurira agace ka kicanga kari muri masisi tukiri muri repubulika ya demokarasi ya kongo ibeniho amakamyo ya pamu yari atwaye imfashanyo zigenewe impunzi yatwitswe amakamyo y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ry'ita kubiribwa pamu yikoreye imfashanyo kurya bigenewe bavanywe mu byabo n'imirwano mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri yatwitswe n'insorisori muri kivu y'amajyaruguru izi nsorisori ngo zari zarakajwe n'uko polisi yazibujije kujyana ubwazo mu buruhukiro imirambo y'abantu bari baraye biciwe muri icyo gice n'inyeshyamba za adf ibyo kurya hafi ya byose byari bishyiriwe impunzi bahita babitwika birashya birakongoka radiyo wakapi yatangaje ko byibuze abantu makumyabiri na makumyabiri na na adf mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere muri o yica umurwa mukuru wa teritori ya Beni muri ikivuyemo ajya iyi mibare ngo ikaba ari iy'agateganyo nk'uko byatangajwe n'abayobozi bemeza ko gushakisha bikomeje ngo amenyekane aho abaturage bamwe batari kugaragara bari mu bantu bishwe harimo barindwi bo mu muryango umwe biciwe mu nzu yabo abigaragambye bariye karungu biganjemo urubyiruko bahita batwika imodoka zikoreye imfashanyo ubwo zari zigeze kuri sitade ya mbimbi muri komine y'icyaro ya o mu rwego rwo kugaragaza uburakari bwabo kuri uyu wa kabiri minisiteri y'ubuzima muri gaza yatangaje ko abanyapalesitine barenga magana arindwi baguye mu bitero by'indege bya israeli umubare munini w'abantu bapfuye mu masaha makumyabiinane kuva isirayeli yatangira ibitero by'indege byo gusenya abarwanyi ba hamasi bagabye gitero ku butaka bwa israeli ku itariki ya arindwa ukwakira isirayeli yavuze ko yahitanye abarwanyi benshi ba hamasi mu gitero cyari kibaye mu gace kagoswe ariko ivuga ko intambara yo gusenya umutwe wa kisilamu izatwara igihe mu gihe nzego z'ubutabazi zaburiye ku muri gaza hari ibibazo by'ubutabazi perezida w'ubufaransa emmanuel macron yerekeje muri isirayeli kugira ngo ayitere inkunga yabwiye minisitiri w'intebe benjamini netanyahu ko ubufaransa bwifatanyije na isirayeli mu ntambara irwana na hamasi ariko yongeraho ko itagomba kurwana idakurikiza amategeko umuryango wabibumbye wasabye isirayeli guhah inzira izindi mfashanyo zerekeza muri gaza ivuga ko imfashanyo yatanzwe kugeza kuri ubu ari agace gato k'ibikenewe n'abaturage bari mu kaga ii bitero bivuga ko byahitanye abantu maganarindwi bije bikurikira ibindi bivuga ko byahitanye abantu magana ane ku cyumweru gishize minisiteri y'ubuzima muri gaza ivuga ko abantu bakabakaba ibihumbi bitanu magana inani bamaze gupfa muri gaza kuva ibitero byatangira muri nijeriya ho abantu mirongo irindwi na batandatu bafashwe bakekoho gutaha ubukwe bw'abana bahuje ibitsina inzego z'umutekano muri nijeriya zataye muri yombi urubyiruko mirongo irindwi na batandatu zikurikiranyeho gutegura ubukwe bw'abana bahuje ibitsina muri leta ya gombe ishyingiranwa hagati y'ababana bahuje ibitsina ntiryemewe muri nijeriya ndetse muri leta ya gombeho iyi migirire ni ikizira kuko ituwe cyane n'abayisilamu aho itegeko rya shariya rigendana neza nirya leta n'ubutabera bibisi yanditse ko abakekwo bamaze gutabwa muri yombi umuvugizi w'inzego z'umutekano muri gombe yavuze ko abatawe muri yombi bakekwaho kuba mu birori by'ababana bahuje ibitsina ndetse no gutegura ubukwe bw'abagabo babiri bakundana abafashwe barimo abagabo mirongo itanu n'icyenda ndetse n'abagore cumi na barindwi muri bo abagabo makumyabiri n'umwe bemeye ko baryamara nabo bahuje ibitsina umuvugizi w'inzego z'umutekano yatangaje ko abakeko bazagezwe imbere y'urukiko bakaburanishwa mu gihe perereza rizaba ryasojwe kuryamana n'uwo muhuje igitsina ni icya gihanishwa kugeza ku rupfu nk'uko bigenwa n'amategeko ya shariya agenderwaho mu majyaruguru ya nigeria n'ubwo iki gihano kitigeze cyemezwa ngo gishyirwe mu bikorwa mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane nigeria yemejeho itegeko rishya ribuza ubushyingiranwa kw'abahuje ibitsina ugihamijwe ahanishwa igifungo kigera ku myaka cumi n'ine muri gereza inzego z'umutekano zikunze gufata abakekwaho kuba baryamara n'aho bahuje igitsina mu majyaruguru ya nigeria ariko nta barahamwa n'icyo cyaha ngo bakatirwe kurikira amakuru uyu munsi na Liliane radukondo